Murakoze cyane. Twongeye kubaha ikaze rero mu kiganiro Menya Nibe mutegurirwa kandi mukagezweho na Kagoma. Nkuko bisanzwe rero twatangiye gusobanura igazeti y'amategeko y'umuhanda kugira ngo abantu bumva bafite ubushake bwo kuzakorera porozwari cyangwa se bifuza kuzabona uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga ariyo permis de conduire, kugira ngo tubahe amahirwe yo kubasha gusobanukirwa binyuze online. Gusa wowe icyo usabwa ntago ari minerivare, ntago ari ikindi kintu, ni ugukora subscribe, share cyangwa se like kugira ngo abandi banyeshuri bajye babasha kubibona ndetse babashe no kubisangiza abandi nabo bafashe kugira ngo babashe gusobanukirwa n'ayo mategeko y'umuhanda. Uyu munsi rero tugiye gukomeza turebera hamwe ibimenyetso by'umuhanda nk'uko bisanzwe. Hari aho twabanje kwiga ibyapa, twiga amagambo amwe n'amwe agiye akomeye mu mategeko y'umuhanda. Gusa uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibimenyetso byo mu muhanda. Ni ibihe se, bimeze gute se, kugira ngo ubashe kubimenya ni gute? Ibimenyetso byo mu muhanda rero muri rusange ubundi bibamo amoko atatu. Habamo ibyapa, ibyapa byo twarabibonye, hakabamo imirongo yo mu muhanda ndetse hakabamo n'ibimenyetso bimurika ari byo feya kuje n'ubundi. So tugiye gutangirira ku mirongo yo mu muhanda. Imirongo yo mu muhanda ubundi mu muhanda habamo amoko atatu y'imirongo. Mu muhanda hagati niyo ya mirongo itandukanya ibisate bibiri by'imihanda. Murabizi ko mu muhanda hari imihanda igira ibisate bibiri, bitatu ndetse na bitanu bitewe na inaha mu Rwanda twebwe tugeza ku bisate bitatu. Ikindi rero iyo mirongo yo mu muhanda hagati itandukanya imihanda umuhanda n'undi, tugiramo umurongo urombereje, tukagiramo umurongo ucagaguye ndetse tukagiramo n'umurongo urombereje ubangikanye n'umurongo ucagaguye. Iyi ni mirongo ibiri, ni ya mirongo ibiri ya mbere, noneho ibibangikanye yegeranye ari ibiri. So tugiye gusobanura buri murongo kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa neza. Umurongo urombereje ubundi uvuga ko umuyobozi abujijwe kuwurenga mu gihe ashaka kunyuranaho. Mu gihe umurongo ucagaguyeho, umuyobozi yemerewe kuwurenga igihe ashaka kunyuranaho, ariko mu gihe abona atateza ibyago cyangwa se mu gihe abona aribuze kugaruka mu gisate yagenderagamo mu buryo bumworoheye. Umurongo wa gatatu ari wo umurongo urombereje ubangikanye n'umurongo ucagaguye. Iyi mirongo ibiri yombi ukurikiza amategeko y'umurongo urushijeho kukwegera. Niba ari umurongo ucagaguye wemerewe kunyuranaho, niba ari umurongo urombereje tayarugura byumva kutemerewe kunyuranaho. Murakoze cyane. Gusa icyo tubasaba ni ukuzajya mukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo tujye tubasha kubona ko turi kumwe. Niba ari comment muyiduhe, niba ari inyunganizi muziduhe. Ikindi ikindi twababwira rero kuri iyi mirongo yo mu muhanda ubundi igira ubugari buri hagati ya santimetero 10 na 15. Kadukomereze ku bimenyetso bimurika. Ibyo ntabwo twari twabibonye, twari twabonye ibyapa, tubonye imirongo yo mu muhanda. Kadukomereze ku bimenyetso bimurika aribyo feruje. Feruje nazo rero zigira ubwoko butatu bw'amatara. Harimo itara ry'umutuku, itara ry'umuhondo ndetse n'itara ry'icyatsi kibisi. Kadutangire dusobanura buri tara ubusobanuro bwaryo. Itara ry'umutuku cyangwa se iyo usanze muri feruje harimo umutuku, utegeka abayobozi b'ibinyabiziga guhagarara. Niba umuyobozi utwaye ikinyabiziga ukagera kuri feruje ukabona harimo itara ry'umutuku, uba ugomba guhagarara. Naho icyatsi kibisi gitegeka ibinyabiziga kugenda. Mu gihe uri umuyobozi w'ikinyabiziga ukabona harimo itara ry'icyatsi kibisi, uba wemerewe gukomeza kwigendera. Hanyuma itara ry'umuhondo ni ukwitonda cyangwa se kwitegura guhagarara. Ushoboye kuba uri kuza ugasanga harimo itara ry'umuhondo, icyo gihe biba bigusaba kugira ngo ubashe kwitonda witegura guhagarara cyangwa se witegura kuba wakomeza. Ayo matara rero ubwo bwari ubusobanuro ku muyobozi w'ibinyabiziga. Naho ku munyamaguru, iyo harimo umutuku ku munyamaguru aba agomba gutambuka. Iyo arebeye ku matara ari kureba ku bayobozi b'ibinyabiziga. Naho iyo harimo icyatsi, umunyamaguru aba agomba guhagarara iyo arebeye ku binyabiziga. Ikindi ibyo byari ibimenyetso byo mu buryo bw'amatara atatu. Gusa hari n'ibimenyetso byo mu buryo bw'amatara abiri. Iyo ari ibimenyetso byo mu buryo bw'amatara abiri, haba hari itara ry'umutuku ndetse n'itara ry'icyatsi kibisi. Hari feruje zikoze gutyo. Icyo gihe rero iyo itara ry'umutuku n'ubundi rikomeza gusobanura nk'uko mbere twabisobanuye, n'itara ry'icyatsi kibisi niko risobanura. Gusa hano nta tara ry'umuhondo dufitemo. Kugira ngo turibone rero, bivuze ko ni cya gihe itara ry'umutuku rizaba ryakira rimwe n'itara ry'icyatsi kibisi. Icyo gihe bisobanura kimwe n'itara ry'umuhondo. Igihe ugeze hano ukabona feruje ni mu buryo bw'amatara abiri, ni umutuku n'icyatsi kibisi, ukabona yakiye rimwe, ujye umenya ngo bisobanuye kimwe n'itara ry'umuhondo, ni ukwitonda cyangwa se kwitegura. Amasomo yacu rero tubibutsa ko uyakurikira kuri YouTube channel, ariyo mazina yacu dukoresha n'ubundi.
mwarimu wanyu usanzwe we ni Kagoma nkuko muri kubyumva kadukomeze tureba n'izindi ngingo zigiye zitandukanye. Yes, hari rero n'akandi kantu bita kagarura rumuri, tugiye kurebera hamwe amoko y'itugarura rumuri nangahe. Ubundi tugarura rumuri turi mu moko atatu. Nkuko twabyize mu isomo twasoje twabonye ko akagarura rumuri ari akantu karabagirana gasubiza imirasire ku kintu kiyohereje. Bityo rero hariho utwo imbere ku kinyabiziga aritwo dusa n'umweru. Hakaba no tugarura rumuri two mu mbavu y'ikinyabiziga aritwo dusa n'umuhondo. Hakaba no tugarura rumuri tw'inyuma ku kinyabiziga aritwo tugomba gusa n'umutuku. Ibijyanye no tugarura rumuri rero twarekera aho ngaho, tuzagenda tubibona mu bibazo uko tuzagenda turushaho kwiga. Noneho hakaza n'indi ngingo y'imyaka fatizo. Imyaka fatizo ni iki? Ni ukuvuga ngo ubundi umuyobozi cyangwa se umuyobozi w'ibinyabiziga cyangwa inyamaswa cyangwa amatungo abagomba kugira imyaka fatizo runaka bijyanye n'amategeko. Rero imyaka fatizo ku muyobozi w'amatungo ni imyaka 12. Hanyuma imyaka fatizo ku muyobozi w'inyamaswa ni 14. Nkuko twabonye inyamaswa ubundi iyo tuvuze inyamaswa bitandukanye n'amatungo. Amatungo aba ari amatungo maremare cyangwa se amatungo magufi, naho inyamaswa tuba tuvuga ziriya shevare cyangwa se ziriya nyamaswa muzabona cyane cyane ku biriya binyabiziga by'abahinde cyangwa se cyane cyane hariya muri Aziya, babigenderamo ngo usanga ari amashevare akurura ibindi bintu bimeze nk'ingorofani nyuma bifite n'amapine. Izo nibyo binyabiziga bikururwa n'inyamaswa, tuzakomeza kugenda tubirebera hamwe byose. Gatatu ni umuyobozi wa velomoteri idapakiye, imyaka fatizo ye ni 15. Hanyuma gatanu, imyaka fatizo ku muyobozi wa velomoteri ipakiye ni imyaka 17. Gatandatu, imyaka fatizo ku muyobozi w'ibinyabiziga biri mu rwego A na B ni imyaka 18. Tubyumve neza, aya ni amategeko y'umuhanda. Ni ukuvuga ngo iyo ikintu ari itegeko uba ugomba kugikurikiza nk'itegeko. Hanyuma imyaka fatizo ku muyobozi w'ibinyabiziga biri mu nzego C, D, E na F ni imyaka 20. Dukomeza kubashishikariza gukora subscribe kuri channel yacu, mugasangiza aya masomo abandi bantu kugira ngo tubashe kubafasha gusobanukirwa. Turabizi hari abantu benshi bifuza gukorera provisoire, hari abantu benshi babigerageje bikanga kubera kubura umwanya, ariko iyi audio iragufasha waba uri mu kazi cyangwa se waba uri kwikorera utundi tuzi dutandukanye, ukaba washyiramo kumva audio bitandukanye n'uko byaba ari video cyangwa se utabasha kubireba. Ibya video tuzabibakorera kugira ngo mujye mubasha nabyo kubibona, cyane cyane ku byapa, cyane cyane imirongo yo mu muhanda, nayo tuzagenda tuyibereka kuri video kugira ngo mubashe gusobanukirwa munabireba. Kuko turabizi hari abantu baba mudafite ibitabo, ariko mukeneye n'ibitabo hari nimero mwadushakiraho bikaborohera, turaza kuzibaha hasi. Rero ni nako dukomeza kubashimira gukurikirana amasomo yacu ya buri munsi tubategurira. Amategeko y'umuhanda nakagaruka, mugira amahoro. Yari Kagoma, usukeneye kuzajya ubona buri munsi amasomo dushyiraho ndetse n'ibindi by'ingenzi, kora subscribe na share. Turacyabibibutsa kandi uramutse ushaka kuduha inyunganizi cyangwa se gushima ibyo dukora, wahamagara cyangwa se whatsapping kuri iyi nimero 0781 971 335. Kadusubiremo rimwe, 0781 971 335. Murakoze, ciao ciao.